Amasomo n'inyigisho ku cyumweru cya kane cya Pasika, umwaka wa liturujiya A. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa kabiri, umurongo wa 14 A, niwa 36 kugera kwa 41. Zaburi ni ya 23:22 mu dukubo. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Petero Intumwa, umutwe wa kabiri, umurongo wa 20 kugera kwa 25. Na Ivanjili Ntagatifu ni yanditswe na Mutagatifu Yohani, umutwe wa 10, umurongo wa 1 kugera kwa 10. Isomo ryo mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Ku munsi wa Pentekosti, Petero ahagararanye na 11 arangurura ijwi agira ati, inzu yose ya Isiraheli nimenye idashidikanya ko uwo Yesu mwabambye Imana yamugize umutegetsi n'umukiza. Ngo bumva ayo magambo barakangarana, babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bavandimwe dukora iki? Petero arabasubiza ati, nimwisubireho, buri muntu muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo abarirwe ibyaha bye kandi muhabwe ingabire ya Roho Mutagatifu, kuko isezerano ari mwe ryagenewe kimwe n'abana banyu bo ndetse n'abari kure bose n'abandi batabarika, uko Nyagasani Imana yacu azabihamagarira. Ababwira n'andi magambo menshi yo kubemeza no kubakomeza agira ati, nimwirokore mwitandukanye n'abantu bayobye. Nuko bemeye izo nyigisho barabatizwa, uwo munsi biyongeraho abantu bagera ku 300. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho ni umushumba wanjye, ntacyo nzabura. Uhoraho ni umushumba yanjye, ntacyo nzabura. Ndagira mu rwuri rutoshya, nshora ku mariba y'amazi afutse, maze akankomeza umutima, nyobora mu nzira y'ubutungane abigiriye kubahiriza izina rye. Naho nanyura mu manga yijimye, ntacyankura umutima, kuko uri kumwe nanjye. Inkoni yawe y'ubushumba intera ubugabo. Imbere yanjye uhategura ameza, abanzi banjye bareba. Ukansiga amavuta mu mutwe, inkongoro yanjye ukayisendereza, kuko ineza n'urukundo byawe biramperekeza mu gihe cyose nzaba nkiriho. Nanjye rero nzaza niturire mu ngoro y'Uhoraho, aba ariho nibera iminsi yose. Uhoraho niwe mushumba wanjye, ntacyo nzabura. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Petero Intumwa, bavandimwe. Niba mwiyumanganyije imibabaro mwatewe n'ikiza mwakoze, ngiye ingabire mu maso y'Imana. Nuko rero icyo nicyo mwahamagariwe, kuko na Kristo yababaye ku mpamvu yanyu akabasigira urugero kugira ngo mukurikize inzira ye. Gutigeza akora icyaha kandi akaba atarigeze avuga ibinyoma, agatukwa ariko ntasubize igitutsi, mu bubabare bwe ntagira uwakangara, ahubwo akiragiza umucamanza w'intabera. Bibajyanye ibyaha byacu mu mubiri we bwite ku musaraba, kugira ngo nitumara gupfa ku byaha tubeho mu butungane. Niwe nyir'ibikomere byabakijije. Koko rero mwari mumeze nk'intama zatatanye, none ubu ngubu mwagarukiye umushumba n'umurinzi wanyu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, alleluya. Yesu ni umushumba mwiza, amenye intama ze nazo zikamumenya. Yemeye guhara ubugingo bwe abutangira intama ze. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili Ntagatifu kwanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu abwira abafarizayi ati, ndababwira ukuri koko, umuntu utinjirira mu irembo ry'urugo rw'intama ahubwo akuririra ahandi aba ari umujura n'igisambo. Unyura mu irembo aba ari umushumba w'intama. Uhugarira irembo aramwugururira, n'intama zikumva ijwi rye, maze agahamagara intama ze mu mazina yazo, nuko akazahura. Intama ze zose iyo amaze kuzikura mu rugo azijya imbere zikamukurikira, kuko ziba zisanzwe zizi ijwi rye. Ntizikurikirwa ahandi, ahubwo ziramuhunga kuko ziba zitazi ijwi ry'abahandi. Yesu yabahaye icyo kigereranyo, ariko bo ntibamenya icyo yashakaga kubabwira. Nuko Yesu ati, ndababwira ukuri koko, n'ingerembo ry'intama. Abandi bose baje imbere yanjye ni abajura n'ibisambo, n'intama zanze kubumva. N'ingerembo. Uzanyuraho yinjira azakizwa, azishyira yizane kandi abona urwuri. Umujura agenzwa no kwiba,
no kwica no kurimbura. Nge rero nazanywe no kugira ngo intama zigire ubugingo kandi zibugire busagambye. Iyo ni evangeli ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe. Umushumba uhamagara intama mu mazina yazo zikamukurikira. Rembo ry'intama aho intama zinjirira zikagira ubugingo zikishyira zikizana kandi zikabona urwuri. Ugenzwa no kugira ngo intama zigire ubugingo kandi zibugire busagambye busendereye. Nyagasani Yesu Kristu nyir'ibikomere bidukiza. Nyagasani Yesu Kristu mutegetsi n'umukiza aje dusanga kuri iki cyumweru cya kane cya Pasika umwaka wa liturujiya A kugira ngo akomeze atuyobore mu nzira y'umukiro w'iteka akoresheje ububasha bw'ijambo rye ridahusha umubisha. Mu isomo rya mbere Nyagasani Yesu Kristu aratwereka abigishwa be uburyo bakora ubutumwa bayobowe na Petero maze bakamwamamaza, abari aho bakamwakira. Buriya butumwa kuva ku munsi wa Pentekositi bwirangira muri kiliziya zose zisi, kuko ahantu hose hasomwe misa byanze bikunze Yesu Kristu arahamamarizwa. Iri niyobera rikomeye ry'ukwemera. Turamamaza urupfu rwawe Nyagasani, tugahamya n'izuka ryawe kugeza igihe uzazira mu ikuzo. Aya magambo cyangwa se nayo yamamaza ugupfa kwa Kristu no kuzukwa kwe n'ubutegetsi bwe n'umukiro we dusangira mu misa. Misa yose irabyamamaza ikabihimbaza ku buryo bw'agatangaza. Maze Yesu Kristu agakiza abamwemera. Nyagasani Yesu Kristu rero abahaye ubutumwa ni wenyine baba bagomba kuvuga. Petero ijambo ryamuvuye mu kanwa ryuzuye Yesu, ni Yesu Kristu ubwe. Bagize imitima y'abarahira mwakira Yesu. Inzu yose ya Israheli nimenye idashidikanya ko uwo Yesu mwabambye Imana yamugize umutegetsi n'umukiza. Niba rero umuntu amaze kubona ko Yesu Kristo ari umutegetsi n'umukiza, ahaguruka ku ntebe Yesu Kristo akicara ku ntebe y'ubuzima bwe. Ariko Yesu Kristo akamutegeka nyine kandi akamukiza kamere ye mbi, akayitsindisha ububasha bw'urupfu rwe, akamuha imbaraga zivuye mu izuka rye kugira ngo atambuke yemye agana Data uhoraho kandi yuzuye Roho Mutagatifu. Niba Yesu Kristo ari Nyagasani, ari umutegetsi, wemeye ko Yesu Kristo ari umutegetsi, wemera kuba umutegekwa. Wemeye ko Yesu Kristo ari umukiza, akemera gukizwa nawe. Imwe mu ndwara
zadusabitse harimo nyine gushaka kwiyobora ubwawe, cyangwa kwiyobora ubwawe kuba nyamwigendaho cyangwa se na nyamwigendamo. Naruho Yezu kugendamo ni ibitekerezo byawe bwite, imigambi yawe mibi. Higira ugira undi icyo unda akubwira, nta nama ukeneye. Umuntu rero nk'uwo akeneye buriya butumwa bwo kuri Pentekosite. Yezu Kristo niwe mutegetsi rukumbi, nyamara kandi Yezu Kristo ni nawe mukiza rukumbi. Kuko hari umuntu ushobora kwibwira ko wari umukiza we bwite, ko azikiza, umuntu ashobora kwirwanaho, ariko kwikiza byo ntibishoboka, ntibishoboka. Kuko umuntu ntashobora kwikiza icyaha, ntashobora kwikiza urupfu. Kwirwanaho ni nko kwigiza nkana by'akanya gatoya, ariko amaherezo nyine kikaba nka bya bindi nk'ubutumwa bw'abaganga. Umubiri ntabwo bawuvura ubuziraherezo, igihe kiragera ukabacika. Bakurwanaho, barabungabunga, hari igihe cyagera nyine bakaba ntacyo bagishoboye. Umuntu rero ashobora kwirwanaho nawe mu tuntu tumwe na tumwe, ariko kwikiza nta muntu wikiza. Umukiza si njye, ni Yezu. Ibyo nabyo kubyemera ntabwo byoroshye, kubera nanone bwa bwirasi bwa muntu. Dushyize tugera ku ivanjiri, ntabwo byoroshye kuba intama. Yezu Kristo aragiye. Duhitamo kubikirura kimwe ibiri ntama, cyangwa se tukaba intama itagengwa nawe, itaragiwe nawe. Yiragira ikicyura uko ibyumva, ititaye ku ngorane ishobora guhura nabyo nazo. Nyagasani Yezu Kristo rero uyu munsi aratwibutsa ubwo butumwa. Ni umutegetsi, ni umukiza. Niba rero uri munsi y'ububasha bwe, niba urinzwe nawe, wenyine urarinzwe, urinzwe n'umutegetsi rukumbi. Nta bubasha se kibizi gufiteho, n'abantu nta bubasha bagufiteho, nta muntu ufite ububasha bwo kwica roho yawe, nta n'umwe. Nta ufite ububasha bwo gukoresha icyaha. Yezu Kristo akurinze. Umuntu ashobora kuvuga ati ariko umubiri wo umuntu yawica. Yezu Kristo muzi uko yatubwiye ati ntimugatinye abantu kuko bica umubiri, ahubwo mujye mutinya kuko bakwica umubiri. Mutinya uwica roho n'umubiri byombi akaroha mu nyenga. Ibyo koko bishobora kubaho, ariko hagwa wowe uzabikora, hagwa uzane na maraso yundi, kuko nawe azabyishyura. Hagwa uri muri bariya nyine Yezu Kristo avuga mu arangiza ivanjiri, ari abajura bagenzwa no kwica, kwiba, kurimbura. Kwiba, kwica, kurimbura. Hano bifitemo ibitekerezo byo kurimbura abandi. Umunsi Yezu Kristo umushumba mwiza aje abasanga, gakore ku mutima wabo. Uzaba umugome kugeza ryari? Uzagira imigambi mibi mibisha kugeza ryari? Yezu Kristo aje kugushaka no kugukiza, mwemerere. Niba rero kandi hari uzira ko yakoze icyiza, nawe arahirwa.
nibyo somo rya kabiri ritubwira ati niba mwiyumanganyije imibabaro mwatewe n'ikiza mwakoze njye yingabire mu maso y'Imana. Nyuma rero muri iri somo bagakomeza badusaba kwigana Yesu. Uburyo iyo abantu batugiriye nabi uburyo tubyitwaramo bigaragaza ko turi abayoboke ba Yesu cyangwa se tutarabi. Niyo mpamvu nyine mu isomo rya kabiri batubwira bati nuko rero icyo ni cyo mwahamagariwe kuko na Kristo yababaye ku mpamvu yanyu akabashyigira urugero kugira ngo mukurikize inzira ye utigeze akora icyaha kandi akaba atarigeze avuga ibinyoma agatukwa ariko ntasubize igitutsi. Mu bubabare bwe ntagira uwakangara ahubwo akiragiza umucamanza w'intabera. We wajyanye ibyaha byacu mu mubiri we bwite ku musaraba kugira ngo nitumara gupfa ku byaha tubeho mu butungane. Niwe nyiri ibikomere byabakijije. Kwemera gukurikira inzira y'umusaraba, inzira y'ubwicisha bugufi, inzira y'urukundo nyarwo, wihanganira abantu bakwanga bakugirira nabi bagutoteza, ubatsindisha urukundo rwa Yesu kuko ari rwo rushobora kubatsinda ruhindura umutima wabo. Yesu rero wemeye gutanga ubuzima bwe ngo aronke ubwacu, niwe mushumba w'ukuri uhamagara intama mu mazina yazo. Maze agahamagara intama ze mu mazina yazo. Yesu Kristo azi izina ryawe. Sibyo no kumenya izina ryawe uko witwa, azi ubuzima bwawe bwose, arakuzi. Naduhe kwakira urukundo rwe rero twemere kuragirwa nawe mu rwuri rw'urukundo rw'amahoro rw'ibyishimo rw'ubwicisha bugufi mu rwuri rw'ubuzima mu rwuri rw'ubwigenge aho tureka kuba abacakara b'inabi ahubwo tukagengwa n'urukundo tukuzura ibyishimo by'abacungujwe amaraso ye, ibyishimo bya Pasika. Roho Mutagatifu natumanukireho mu izina rya Yesu kubw'amasengesho ya Bikira Mariya atwinjize mu ntama za Kristo. Twemere kuragirwa nawe. Ngwino Roho Mutagatifu. Mutima utagine njye Bikira Mariya tuyongere turwaneho mu izina rya Yesu. Bikira Mariya Mwamikazi w'Ukarumeli dusabire. Singizwa Yesu Kristo dupfiriye ukazuka.